gusengesha umwuka ni no kwishingikiriza ku mwuka mu gihe cyo gusenga no gusenga dukurikije iby'umwuka ashaka atari ugusenga mu byifuzo byacu bwite binezeza umubiri binezeza twe ku bw'inyungu zacu atari ku nyungu zima ikindi gikorwa cya Mwuka Wera cya karindwi ni ijambo ry'Imana rivuga ngo ntimugasinde inzoga kuko ikubaganisha ahubwo mwuzure umwuka ibice bitanu mirongo cumi n'umunani mu Baefeso aravuga ngo ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi ahubwo mwuzure umwuka ikindi twari tumaze icyo cyanditse mu Efeso gatandatu cumi n'umunani ntimugasinde inzoga irimo ubukubaga mu zindi ndimi aravuga ngo ntimugasinde vino cyangwa wine ngo irimo kurenza ituma urenza urugero ahubwo mwuzure umwuka iki ni igikorwa kuko twabivuze gishobora kuba mu gihe cyo gukizwa ndetse kikaba ari igikorwa cya buri munsi Imana yifuza izi ni impuguro z'abantu b'Imana bakijijwe Pawulo yarimo abaha arababwira ati ashaka kugereranya ukuntu inzoga ikubaganisha ikoresha umuntu ibyo adashaka kandi igihe umuntu anywa inzoga ntabwo bayimunywesha ayinywa abishaka ndetse akarenza urugero abishaka arababwira ati rero mwirinde ibyo bisindisha mwirinde inzoga kuko irabakubaganisha ibagezaho mudashaka ibagezaho mutikoresha mutagikoresha imitekerereze yayo irabakontorora rero ahubwo aho kujya muri ibyo aho kujya mu mavere y'inzoga ngo cyangwa se mu bibindi by'inzoga mwibiremo ahubwo mwibire mu mwuka umwuka ari wo ubayobora umwuka ari wo ubakontorora kuko iyo ntabakubaganisha bakoresha ibibi ahubwo arabakoresha ibyiza niyo mpamvu yavuze ibikorwa bikurikira byerekana umuntu wuzuye umwuka umuntu wuzuye umwuka utuzuye inzoga niho yavuze ngo mubwirane zaburi n'indirimbo z'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami mu mitima yanyu gucurangira imana mu biti ibikorwa byo kuzura umwuka we kubwirana za zaburi amashimwe y'imana kuvuga amashimwe umuntu wuzuye umwuka avuga amashimwe ahimba ibihimbano by'umwuka araririmba agacurangira mu mitima kandi ashima Imana Data wa twese kandi akayishima mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ikindi akagandukira abandi akubaha Kristo nguko ubusinzi bw'umwuka cyangwa kontrole y'umwuka cyangwa kuzura umwuka
kuko umuntu yuzuye inzoga ntaba akimenya icyo gukora, niko umuntu yuzuye umwuka iwe umwuka ntabwo umuhindura ikinya nk'uko twavuze ngo ntamenye icyo gukora, ahubwo aba sous control, sous l'influence cyangwa se gukoreshwa no gukoreshwa no kugengwa n'ibikorwa by'umwuka wera, hakavamo ibindi bintu bigaragaza koko koko yuzuye umwuka. Igikorwa cya karindwi cya mwuka wera cya buri munsi ni igikorwa cyo kuduhindurira gusa na Kristo. Umwuka wera adukura mu shusho buri munsi atujyana mu yindi shusho, adukura mu byo twari tumenyereye by'uyu munsi akomeza kutwambe ku bwiza bwa Kristo, nibwo rugendo mu gukura kwacu. Abakorinto wa kabiri gatatu wa 18 Bibiliya iravuga ngo ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tuburebera ko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba ubwiza kubw'umwami w'umwuka, kubw'umwami w'umwuka, kubw'umwami w'umwuka. Uhereye ku 17 aravuga ngo nuko rero umwami niwe mwuka kandi aho umwuka w'umwami uri niho hari umudendezo, ariko twebwe twese ubwo tureba ubwo bwiza bw'umwami ntituburebera tuburebera nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye duhindurirwa gusa. Umwuka wera igikorwa cyabo cya buri munsi ni ukukwereka Kristo umutima we, ibitekerezo bye, ibyo yakundaga, ibyo yashakaga, akakubwira ngo ugomba gusa nk'ibiriya, ugomba guhinduka. Ubwiza bw'Imana si ubw'inyuma ahubwo ni uburemere bwo kubaho kw'Imana bugaragarira mu ndangagaciro zayo. Iri jambo guhinduka dusa na Yesu Kristo harimo n'ijambo ry'Ikigiriki rivuga metamorfo. Metamorfo ni ukuba ni uguhindurwa waba ufite indi shusho ugasa nayo, si ukwishushanya, kumera nka nyakamvutabi ngo use naho ugeze hose, ahubwo ni ugusa ni ukuva kuri stage imwe ku ntambwe imwe kuri etape imwe uja ku yindi mu buryo utogaruka harya wari uri. Nyakamvutabi irishushanya naho igeze ikaba yasubirana na ya shusho, ariko kuguhinduka ni ijambo rya siyanse rikoreshwa ukuntu ibikoko bimwe biva muri sitade imwe bikajya mu yindi, nka kurya kajya gakoko kava mu kinyugunyugu ariko cya kinyugunyugu kitokongera kugaruka hahandi. Rero natwe ni ko umwuka wera duhindura tuva mu bwiza tuva mu bundi bwiza buruta bwa bundi bwari twari turimo tudasubiye, ariko intego ari ukudushushanya na Kristo. Rero ijambo meta ni ukuvuga ngo
hari uwo tugomba gusana. After bivuga after cyangwa behind hari ishusho iyo dukurikiza hariho uguhinduka dusana ishusho dushaka gusana. Igikorwa kindi cyamuka wera ndatekereza ko ari cyamunani nimba cyangwa cya karindwi cyamunani twarangije cya munani reka tujye ku cya karindwi cya cyenda umwuka wera ni umwigisha ndetse n'umufasha umwigisha utwigisha utwibutsa ibyo twize ibyo twasomye aratwigisha kandi akanatwibutsa umwuka wera twigisha gute atwigisha dusoma atwigisha kwiga ijambo ry'Imana atwigisha atwereka ukuri kw'ibyo turimo dusoma twiga mu ijambo ry'Imana Yohana 14:26 hari aho Yesu yavuze ngo mufashe mufasha kubwira iki ni parakletos bisobanura umujyanama cyangwa umujyanama mu buryo bwemewe n'amategeko umwuka wera ni uduha inama z'ubwenge atwibutsa ibya kirisito iby'imana biri muri bibiliya ibyo twize ibyo tugomba gushyira mu bikorwa akaduha n'inama z'ubwenge inama ziva ku mwuka wera zirahebuje inama uhabwa na mwuka wera zirenze kwemera kandi ziruta iz'abantu kuko aduheza inama zivuye ku Mana ndetse no mu bitekerezo zayo icyacumi umwuka wera ni isoko yo guhishurirwa umwuka wera ni isoko yo guhishurirwa Abakorinto bambere kabiri Abakorinto bambere murongo bambere kabiri cumi na cumi na rimwe aravuga ngo ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo umwuka arondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana mbese ninde mu bantu wamenya ibyo undi atekereza keretse umwuka wa wa wundi umurimo n'iby'Imana niko biri ntawamenya keretse umwuka wa aha icyari tukira tubwira ngo ntushobora kumenya ibikuri muhetse umwuka wa ntidushobora kumenya ibi iby'Imana keretse umwuka w'Imana aturimo umwuka w'Imana muri twe ni wo utumenyesha iby'Imana itekereza imigambi y'Imana iby'Imana idushakaho n'ibindi byose akaduhishurira ubwenge bw'Imana aha ndavuga igikorwa cy'umwuka wera cyo kutumurikira gukangura ibitekerezo byacu
intumwa zahishuriwe na Mwuka Wera izo baduhaye. Natwe Mwuka Wera icyakora akora icyo cyitwa guhwezesha amaso y'imitima yacu, tukamenya iby'Imana, iby'Imana tukabyumva, tukabimenya neza, tukabisobanukirwa. Mu buryo abadafite umwuka w'Imana bibaza ku byo turimo, ku byo dukora, ntibabyumve keretse umwuka w'Imana ababayeho. Umwuka Wera niwe uzi ibitekerezo by'Imana kandi akabiduhishurira, akanabitubwira, akadukingura amaso y'imitima, tukamenya ibyiringiro by'agakiza kacu, tukamenya ibyiringiro by'umurage dufite muri Kristo Yesu. Ntidushobora, ntabwo umuntu ashobora kuvuga gusa ngo hari ibyo tubikiwe, hari ibyo dutegereje, kubwo kubivugisha akanwa ngo arangize umwaka kuri kisundi atari Mwuka Wera umuha ibyo byiringiro n'amuhishurira, umuha gusobanukirwa. Yandi magambo, Mwuka Wera adufasha gusobanukirwa mu buryo bwimbitse iby'Imana, ibyo tutareba, ibyo tutabasha gusobanura, ibyo tutakwerekana mu mamashine, ibyo tutakwerekana n'intoki, tutademontra, tutazana mu evidence, tuzana ama preuve. Mwuka Wera akabidusobanurira byanditse ariko mu ijambo ry'Imana. Ni nayo mpamvu Pawulo yasengeye itorero ry'i Efeso igice cya mbere umurongo wa 17 kugeza wa 20, ababwira ngo Imana ibahe umwuka w'ubwenge no guhishura, ihwezeshe amaso y'umutima yawe, mumenye izo mwiringizwa n'iyabahamaga, mumenye ubutunzi bw'ubwiza azaraga, mumenye ubwinshi bw'imbaraga z'Imana zitagira akagero izo ibaha. Umwuka Wera aramurika mu mitima y'Abakristo, akamurika mu mitima y'abera, bakabasha kubona ubwiza, bakabasha kumenya inama z'Imana, bakamenya ibyo Imana ibashakaho. Uwo ni umurimo Umwuka Wera akangura ibitekerezo n'imitekerereze yacu, tukagira imyumvire itandukanye n'iyabisi. Icyo ni igikorwa cya buri munsi cya Mwuka Wera. Ikindi gikorwa cya Mwuka Wera ni igikorwa ndatekereza kuko ari icya 11 cyangwa icya 10 nimba gikiba ku mubare. Ni igikorwa cyo kudusengera mu ntegeke zacu. Urwandiko rw'Abaroma igice cya 8 umurongo wa 26 kugeza 27, Bibiliya iravuga ngo uko niko n'Umwuka adufasha mu ntegeke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko Umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa kandi irondora imitima izibyo Umwuka atekereza, kuko Umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Pawulo yatangiye avuga ngo dufite imibabaro ariko ubwiza budutegereje burarutira imibabaro. Ibizaremwe byose bitegereje umudendezo w'abana b'Imana, ibintu byose biraniha. Ariko akomeza avuga ngo ikigaragaza ko dutegereje ubwiza twahawe Umwuka nk'umuganura. Aravuga ngo natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurirwa abana b'Imana, kuko twakijijwe dufite ibyiringiro.
ariko rero ibyiringiro bibonetse arakomeza ati ninde se wakwiringira ibyo amaze kubona nyamara twebwe twiringira ibyo tutabona tubitegereza twihangana hari ibibazo hari imibabaro hari ibintu byinshi tunyuramo nubwo turi abana b'Imana ariko nubwo tubinyuramo dufite umwuka wera uduhumuriza dufite umwuka wera utwumva dufite umwuka wera udusabira dufite umwuka wera ubana natwe muri ibyo bibazo kugira ngo tubashe kubinyura hano mu isi hano mu isi dufite ibintu byinshi bitubabaza byaduca intege hakenewe ubufasha bwa mwuka wera hakenewe comfort mwuka wera kuko twavuze ngo ni parakletos umujyanama ariko kandi si umujyanama gusitanga inama ahubwo ni umuntu ukwicara iruhande akaguhumuriza akaguhumura akagukomeza akakubwira ngo ukomere mu bibazo tunyuramo Imana yatanze umwuka wera ubasha ndetse kubabarana natwe akadusengera akatunihira imirimo itavugwa akatubwira amasengesho tugomba gusenga neza niho yavuze ati uko ni ko umwuka